Tugiye kubagezaho umugani w'impyisi n'ihene. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma, biragwengera, ibitungwa bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya. Ibwira izindi hene zose iti: "Nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura, turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka." Ihene zose ziti: "Nuko ejo tuzagenda." Ruhaya iti: "Nyabuna murakomeza umugambi, ejo muzizindure." Buracya ihene zose zirakorana, ziragenda. Ishyamba zirarimena, bigejeje ni munsi imvura iragwa. Ihene zijya gushaka aho zugama, zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya zijya imbere. Impyisi zibonye iti: "Murakaza neza mboga zizanye." Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza iti: "Ese urarya uduki?" Ruhaya iti: "Ndarya utungucenge." Impyisi iti: "Mpa nanjye numve." Ruhaya iti: "Henga ngutumirize bakuzanire." Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti: "Bana banjye, mwumve icyo ngiye kubatuma. Ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo." Ziragenda zirahera. Haca umwanya munini. Ruhaya ibwira impyisi iti: "Urabizi natumye abana b'ibizeze, henga nohereze izindi zijye kukuzanira utungucenge." Ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti: "Nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo." Ziragenda nazo zirahera. Impyisi irategereza ihebye ibwira Ruhaya iti: "Ohereza izindi, za zindi zatinze." Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti: "Henga nohereze izari zisigaye, ndore ubanza zagiye none imvura ikaba yazishe." Ibwira ihene z'amajigija iti: "Nimuze mbatume." Ihene ziza zose. Irazibwira iti: "Nimugende namwe muncire umuti wa mperezayo." Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti: "Ewe, ngiye kurora aho imvura igeze maze nzihamagare zize zatinze." Impyisi iti: "Genda uzihamagare, ariko nuzibura ndakurya nta kabuza." Ruhaya iragenda yihamagaza ubusa, ibura ikiyitaba. Yegera hirya irahamagara, irakomeza iragenda, aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi biyanga mu nda, ibuka mu isenga ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira, amaguru yabangira ingata, reka si ukwiruka, ica ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma uko yakabikenze, ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma yayo, ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti: "Ntusiga uranjwa." Biriruka bimara imisozi. Iti: "Genda shahu umpenze ubwenge, umpenze ubwa none, ntuzongera kumpenda ubundi. Habe no ku manywa nkurye, habe mu gitondo nkurye, turi kumwe na burya bwa ryari." Ruhaya nayo iti: "Tyaza amenyo ngo uzarya Ruhaya." Impyisi irataha, igenda ifite umujinya irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki ku kandi iti: "Genda nzakurya." Ijya mu isenga ryayo. Igeze aho iti: "Ngiye kureba Ruhaya." Iza mu gitondo cya kare, igera mu ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze kugwira, maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega. Iravuga iti: "Sinjye wagushyikira, mbega noneho Ruhaya ko nkwifatiye urankizwa n'iki? Urambeshya iki kandi urabigenza ute?" Ruhaya iti: "Uramaze, undya uko ushaka, nta mbabazi ngusaba." Impyisi iti: "Ongera umpende ubwenge nka mbere shahu we." Ruhaya iti: "Noneho wanyishyikiriye, sinjya kureba ngo nkubeshye, uranyica nta kabuza, ibyo ndabiruzi, ariko rero wanyica wagira ureke tubanze twivuge, niko abashaka kwicana bose babigenza." Impyisi iti: "Ibyo nabyo ngaho ivuga, nurangiza nkwice." Ruhaya iti: Nimara kwivuga, wowe ntiwivuga se?" Impyisi iti: "Wakwivuga ugiye gupfa, nkaswe njyewe ugiye kukwica." Maze Ruhaya irivuga, iratangira iti: "Impfu me me, impfu me me." Impyisi iti: "Reka nanjye nivuge rero." Impyisi nayo iratangira iti: "Hu hu hu." Abahinzi barumva, baza biruka, basanga itararangiza no kwivuga, bayita hagati, bayivuza amahiri n'imihoro, impyisi ipfa gutyo. Si njye wahera, hahera umugani. Mukomeza mukora subscribe ndetse na share, ndetse niba wakunze videwo wakora na like. Dukomeza tubagezaho imigani myiza, kandi mumenye yuko imigani igana akariho. Mwakoze.